Yes, tubaye ikaze mu kiganiro cyacu. Ikiganiro ni zahabu ya twese by'umwihariko kuri uno munsi turi muri navuga ko ari mu majyepfo y'u Rwanda, turi muri Kamonyi, turi ku Ruyenzi, tugiye gusura umugabo witwa Uwitije Cyprien. Uwitije Cyprien akaba akora ibintu bitandukanye ariko byandenze. Reka nkubwire ngo muri kano kanya tugiye gusobanukirwa uburyo ki machine zituruka. Twari tumenyereye ko imashini nyinshi zituruka mu Bushinwa, ariko kuri uno munsi tugiye kureba ese koko no mu Rwanda birashoboka ko made in Rwanda ishobora kwimukira iwacu noneho tugatangira gukoresha za mashini zikozwe n'amaboko y'abanyarwanda. Reka nkubwire ngo Uwitije Cyprien izi mashini murimo kureba nonaha iyi ngiyi ntabwo irageramo, ntabwo bararangiza kuyestara, ariko tugiye kureba process by process cyangwa se turebe igice ku kindi uburyo zino mashini zigenda zikorwa. Iyi mashini nituza kugera ku mashini zarangiye zirimo amagi aturagwa, muraza kubona ko ntaho zitaniye na za zindi mugira gute twohereze tugura tukuye hanze. Ariko none reka mubwire ngo nicyo gihe ngo n'abanyarwanda nabo ubwabo babashe kubona byinshi, babashe kwigira mu byinshi, ndetse mubashe no kwigira kuri uno Uwitije Cyprien, aho tugiye kureba ntabwo ko ari ubukungu bwo mu mutwe we, ubu ni ubukungu bukomeye, ni ubukungu bukaze, aho noneho agiye kutwereka etape y'uburyo zino mashini zigenda zikora. Tugoye ikaze mu kiganiro cy'abakozi cyane. Muri rusange ndagira ngo banze ubwire abadukurikiye, noneho tuze kugenda tureba unatwereke uburyo zino mashini zigenda zikora. Nitwa Uwitije Cyprien, ntuye mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Runda. Musanzwe ndi umugoronome, nibyo nize, niko kazi kanjye, nibyo nkora umunsi ku munsi. Ubwo rero ndi umugoronome wabyize ariko unabishyira mu bikorwa. Ubwo rero urakaze. Yego, natekereje rero uburyo twakemura ikibazo cy'inkoko tukongera proteine, kuko murabizi ko mu Rwanda bimwe mu bibazo dufite bikomeye ni ikibazo cyo kugwingira kw'abana, ku buryo byibuze umwana umwe muri batatu aba yaragwingiye. Nta bundi buryo rero bwo kubikemura usibye ko abantu babona proteine kandi zihendutse. Ubwo rero inkoko ni imwe mu bisubizo ya proteine. Ubwo rero ni uburyo bwo kubikemura. Rero baje kubibona nkagira ngo ni firigo, ariko byaje kuntangaza n'umubwira ko ari imashini zituragirwamo inkoko. Mu by'ukuri wenda Uwitije ugiye kubanza tugende agace ku kandi ugende wereka abanyarwanda, tugiye kubanza dusohoke hanze turebe aho urimo gukora indi mashini, noneho tuze kugenda utwereka n'uburyo tujyaho ushyiramo umuriro. Ese nabonye ko ufite na aquarium nitwibutse ko ari bya bindi biba birimo amafi, ibyororerwamo amafi ariko nk'imitako. Reka rero mubwire ko muri kano kanya ugiye kuryoherwa n'iki kiganiro, nkubwira ngo we ntujye kureba televiziyo yawe, ubundi ukomeze uryoherwe kandi unige. Ikiganiro ni zahabu ya twese. Ndimana nawe Jean Paul. Reka dusohoke hanze turebe ese koko noneho nyuma yuko turibuze kugaruka ahangaha tukareba uburyo ki haba hakurikiyeho ino etape ni gute noneho biba byabanje kugenda. Yes, turagarutse n'ikiganiro cyacu. Muri kano kanya noneho tugiye kureba ese koko ni igiki kibanza gukorwa kugira ngo ino mashini tuzayigereho. Ushobora kwibona yarangiye ukavuga uti no ni imashini bakuye hanze, ariko ndeka nkubwire ko ntago ari imashini bakuye hanze, ni imashini ikorerwa Kamonyi ku Ruyenzi. Abantu Uwitije ameze neza cyane. Noneho nagira ngo twigendere etape par etape, utubwire ubundi kugira ngo ino mashini utangire kuyikora habanza iki, hakurikiraho iki. Umuntu ashobora kuvuga ngo akareba ikintu cyarangiye ntabashe kumenya uburyohe bwacu mu gihe kigitangira. Umwanya nuwa rero none ugenda udusoma cyane. Murakoze cyane. Imashini ko tuzikora hano imbere dushyiramo ibati. Ibati rya aluminium no kugira ngo rijye rifata ubushyuhe, yego, bugumemo imbere. Noneho tugakomeza tugashyiramo ibituma ubushyuhe budasohoka. Ibi bintu nibyo twita thermocool. Ibyo bidufasha no kugira ngo ubushyuhe bwo mu mashini bugumemo. Noneho twarangiza gushyiramo ibi ngibi tugashyiraho triplex ya DF, ubona hano tugashyiraho triplex. Iyi triplex rero iki bidufasha nyine no kugira ngo imashini bise neza kandi ibe iri protege. Ubu tuba tuzi ko rero imashini tuba dukoze irimo ibi ngibi iba ari imashini idashobora gusohora ubushyuhe hanze, uburyo ubushyuhe bugumemo imbere, imishwi ikabasha kuvuka neza. Hanyuma reka turebe iki gitekerezo ubundi burya ntago ikintu kivuka ko kanya ngo gihite kizaho. Mu by'ukuri iki gitekerezo cyaje gute? Igitekerezo cyatangiye nyine umuntu areba uburyo yakongera umubare w'ibiguruka cyangwa inkoko mu Rwanda, harimo inkoko dendo n'imbata.
ubona uburyo bwo kubyongera nta bundi usibye kuba umuntu yakora imashini no ku gitekerezo cyaje. Noneho dutekereje gukora imashini turabona iki twakora gitandukanye. Igitandukanye twashatse gukora ni ngo dukora imashini ziri kuri standard ziziva hanze ku buryo ari bari imashini ishobora guhangana n'imashini zituruka hanze abantu bakura hanze ku buryo tugera ku rwego made in Rwanda tuyiteza imbere tukabasha gukora imashini zifite ubushobozi kandi zisa neza nk'izituruka hanze ku buryo isoko tubasha kuryigarurira. Mu Rwanda abantu benshi bakunda kugira umuco wo kwitinya ugasanga umuntu aritinya pe akavuga ati ntago nakora iki ngiki ngo kizagende kigerweho kibashe kugaragara mu ruhando rw'isi cyangwa se kibashe kugaragara mu buryo runaka. Wowe ibi bintu ubona ubikora bwa mbere wari wizeye ko iki kintu cyakunda? Mbikora bwa mbere kugira ngo umuntu agere aha ngaha ni urugendo rurerure. Mu kanya ndaza kubereka imashini nahereyeho ariko ni urugendo rurerure. Nakoze ibya mbere biranga, ubwa kabiri biranga, ubwa gatatu biranga, ariko nkomeza kugira intego kuko ndabizi neza ko icyo umuntu agambiriye, intego umuntu afite, iyo adacitse intege ahigeraho. Mu byo rongira mu mahame yanjye no kudacika intege. Natangiye bigoranye, ntangira nkoresha ibikoresho byari bibonekaga kandi ngakoresha ibikoresho bikomeye kugira ngo magerero byarangoye cyane, ariko ndakomeza kugeraho ubu ngubu nsigaye mfite imashini navuga ko ari imashini ifite ubushobozi kandi ifite imikorere nk'imashini ituruka hanze. By'umwihariko burya ubwenge burarahurwa kandi uri umugronome mu buzima busanzwe. Ubu bwenge agronome ubundi byakaba bitekerezwa na veterineri kubera ko burya ibiguruka biri mu nshingano za veterineri, ariko wowe waravuze uti nkanya nk'umuntu uri mu bijyanye n'ubuhinzi kandi koko unarebye iwawe urabona ko ubuhinzi bwarakuyobotse. Turaza gukomeza tuhazenguruke barebe ese koko uyu muntu yavuye he ageze he n'iterambere tubona ufite naryo tuze kuribagaragariza, kuko burya umuntu yivuga imyato bari ibintu by'ishema kuri n'abandi bakwigiraho. Kubona izi mashini nka agronome noneho waravuze uti reka ubworozi nabwo mbuteze imbere mbuzamure, ni ibintu byapfuye kwizana gutyo cyangwa hari urundi rugendo shuri waba warakoze? Mu by'ukuri ni ibintu byaje kubera ikibazo umuntu yabonaga ariho. Burya iyo turiho tuberaho gukemura ibibazo bihari mu Rwanda. Rero ikibazo nk'uko nabikubwiraga kijyanye n'igwingira, niho natekereje uburyo dushobora kubona proteine animale, ni gute dushobora kongera proteine abantu bakabona proteine. Niyo mpamvu ibyo ubone byose urabona ari ibintu twe tuba dushaka kuvuga ni tekinoloji yoroshye dushobora gukora. Iyo tekinoloji yoroshye ikazafasha gukemura ikibazo, ikagikemura wa muturage wo hasi. Nicyo tuba tugamije. Niba kureba hari ubworozi bw'amafi dukora ku buryo busanzwe, ku buryo umuntu avuga ati ni iki naza nkigana, kugira ngo ubwo ashobora kugenda mu rugo iwe agafata agatanke gatoya agashyiramo amafi n'inkoko. Ni gute naho naka kamashini ashobora kugura cyangwa nkaba nakiga ko bagakora no kwigisha. Turabyigisha umuntu twamwisha bikora. Icyo tugamije nicyo ngicyo, no kugira ngo byibuze turwanye igwingira. Niyo moteri yacu, nicyo kidusunika. Ese kuri ubu ngubu wenda turi mu murongo mwiza, nanjye ariko reka nishyiremo ko nanjye mbirimo. Turi mu murongo mwiza wo kugira ngo duteze imbere umwana w'umunyarwanda, iryo gwingira rigende ricike burundu. Ubundi mu karere ka Kamonyi hari ikibazo cy'igwingira gihari cyane. Muri Kamonyi ntago mbizi ariko mu Rwanda muri rusange. Mu Rwanda muri rusange ho niho mbizi. Mu Kamonyi ntago nzi imibare yawe ko imeze. Areka noneho turebe iyi moteri cyangwa se iyi mashini ujya kuyitekereza uko wayibonye bikiza, wabonye ari cyo kintu gishobora uko wayitekerezaga niko wabashije kuyigeraho, cyangwa ubona hari improvement cyangwa se iterambere rigenda riza umunsi ku munsi? Iterambere ryo rigenda riza. Natangiye nkora imashini zidakoze neza kandi ngakoresha ibikoresho imashini ya mbere imashini ya Sui Grace niyo nakoreshaga. Ngenda nzamuka ngira ku rwego ntekereza ngo wakora akantu gasa neza kugira ngo kabashe guhangana n'isoko. Ubu indi phase yindi izakurikiraho nuramo kugarutse uzasanga nabwo twarateye imbere, kuko ndashaka kureka kongera gukoresha imbaho ku buryo nkora imashini zitarimo imbaho. Ubwo rero n'indi phase yindi kandi ikaba ari imashini ihendutse. Cyo ngicyo gitekerezo cyacu ni gute ushobora gukora ikintu kikaba ari ikintu cyiza ariko kidahenze, kugira ngo umunyarwanda
uwo ari we wese no mu giturage abashe kukigura kubasha kuvuga ati yenda ni 200,000 nzabyegeranya ngura imashini nicyo tugamije. Hanyuma reka turebe kuri ubu ngubu wenda umuntu ashobora kwibaza ngo ubu bwenge ni ubwaje ari karemano ntabwo wabwize wenda warasomye ureba internet niko byaje cyangwa hari ubundi buryo wagerageje mu kwiga yenda kwiga umuntu ahozaho twiga ibintu byinshi nize kuko ntabwo ngenda umwagronome urumva kandi tuba twarize electricity utwo duke twa electricity nize nitwo nkoresha. Icyo ni ikibazo uhise uhuriraho kandi nari buza kuza kukubaza nabonye hari bisaba umuriro kandi ni wowe ubyikorera nta wundi muntu w'umwelectricien ufite cyangwa se umwelectricienne ntawe ndabyikorera n'ibintu abantu benshi badashobora gupfa ndabyikorera natangiye n'ibisanduku by'inyuma mbyikorera yego noneho no kubyinstara byose uze ngo watangiriye mu bubaji uva mu bubaji ujya mu ibikoresho byose by'igifundi cyose ndabifite rero ufite inyundo byose ndabyikorera nigeze kubikoraho nkajya nihonda intoki inzara zari zigiye gushira zarashize ariko nyine iyo ikintu cya mbere ugushaka no gushaka ikintu cyose ushaka idacitse intege ukigeraho cyane cyane iyo ubona ari ikintu kigufasha gukemura ibibazo bihari. Reka turebe noneho muri rusange Penuel bisobanura iki? Penuel Forum iyi ni company yacu nuko yitwa ni company yacu nuko yitwa irimo guteza imbere inkwavu ubuhinzi inkoko n'ibindi bitandukanye. Ikiganiro ni zahabu ya twese ni gute ibi bintu byose wumva byarakubereye zahabu yawe? Icyambere nyuma y'akazi gasanzwe ko mfite akandi kazi ndaza bikamfasha bituma nimugoroba mu gitondo muri weekend mbona icyo nkugiraho. Ikindi ni ibintu bimpa amafaranga kuko iyo umuntu aje akagura imashini bimpa amafaranga urumva rero ni ubumenyi ariko ubumenyi nk'abandi ariko bwa bumenyi bukampa n'amafaranga. Ubumenyi uha abandi ni ubumenyi bunaguha amafaranga. Kuri ubu ngubu tutitaye ko ufite akandi kazi tutitaye ko ufite indi mirimo ese ni igiki waba ukesha aho utangiye gukorera izi mashini zituraga imishwi ni igiki waba ubikesha muri rusange? Jean Paul ni byinshi yego kuko imashini nk'ingiyi imwe iyo nyikoze nyungukaho amafaranga. Imishwi hano dukora imishwi tukayigurisha nabyo bikinjiza amafaranga. Mu by'ukuri amafaranga twinjiza niba hari projet nk'ingi ubona ntoya ishobora kwinjiza 300 buri kwezi ntabwo mu by'ukuri amafaranga makeya. 600 se buri urayahembwa iyo ugiye kuyahembwa mu buzima busanzwe bwa buri munsi mu kigoronobe? Mu kigoronobe ndayinjiza ariko n'izi mashini zo ziranyinjiriza uko bikanyunganira. Bisobanuye ngo wowe ni double ni double bisobanuye ngo wa mwanya wawe udapfusha ubusa ukuviramo urundi rwungu. Yego indi zahabu rero icyanga izindi nyungu z'ibingibi bituma mpora niga nubwo umunsi mande ba technology agashya kaje mu bijyanye no gukora imashini urumva bituma mpora nshakisha mbese mpora meze nk'uhora mu kirombe cyo gushaka izahabu. Ubwo rero urumva ko ibintu by'ukuri bifite umumaro kuko binatuma uhora wiga ibintu bitandukanye aba nako witeza imbere ubwonko wabukora kandi iyo ubwonko bukora biba ari byiza kuko bikungura ubumenyi. Hari abagabo batajya babasha kuba bafatanya n'abadamu babo ariko by'umwihariko wowe madama acaha nawe ugacaha ibanga warikuye niyo cyiza cyo gukorera mu rugo. Mu rugo nkuko ubibona ibintu byose tubikorera hano mu rugo twakora imishinga myinshi bituma dukora n'umugore n'abana. Iyo ndimo neza dufite abana bangahe? Dufite abana 3. Yego urumva gahunda ya leta mwarayubahirije kandi naho ntabwo wabukora muri leta ngo ureka kuyubahiriza. Noneho icyo bidufasha bituma njye n'umudamu n'abana tubikora. Iyo ndimo mfunga insinga tuba turi kumwe nabo niba ari amatara buri wese ngene mu akazi k'ibyo nkorera urumva bituma byo binyohereza akazi bigatuma tunasabana n'abana tugasabana kandi iyo n'ikindi nabo nkabashora mu bumenyi bakamenya ibyo electricity uko bikorwa uko bafata urusinga bakaruhuza urumva niyo nyungu yo gukorera no mu rugo. Hanyuma noneho reka tugaruke turebe ikoranabuhanga ry'ibi bintu mu by'ukuri rishingiye bifatira kugira ngo uzabone umushwi biba byagenze gute? Yego icyambere nk'uko ubibona ibi ni ibyo bita thermocool ibi ngibi tubishyiramo
icya mbere cyo babisaba imashini isaba ibintu bitatu by'ingenzi. yego icya mbere ni ubushyuhe, niyo mpamvu ubona ari ibingibi ari ibati dushyiramo imbere, icyo rigamije nta kindi ni ukugira ngo ubushyuhe budasohoka hanze. noneho ubwo icya kabiri bisaba ubuhehere. ndaza kukwereka imashini dukoresha kugira ngo haze mu buhehere. dufite utuntu dukoresha twita ngo ni humidifier dukoresha kugira ngo imashini haze mu buhehere. icya gatatu imashini ikenera no guhindura kw'amagi, kuko niba warabonye nk'uko irarira yinjizamo umunwa ikajya igenda ihindura natwe rero tugerageza kubyigana kubyo tuba dufite uburyo ya mashini igenda buri saha ihindura amagi, iyo ikihindura ubwayo akayahindura mu byerekezo bitandukanye. noneho kwa kuyahindura kandi ntago ameneka. iyo yahinduye gutyo rero ibyo bitatu iyo bihuje ugafashiramo ubushyuhe, ubuhehere no guhindura amagi, rwose imishwi yawe nyuma y'iminsi 21, niba ari inkoko urayibona, niba ari inkanga ndaza kwereka dufite n'inkanga. inkanga cyangwa pentade. pentade ni iminsi 28, n'imbata ni iminsi 28, na dendo ni iminsi 28. ibyo byose birahari. urumva rero twageze ku gicumbi cy'ubworozi, nawe ubwawe ushobora kugira kwishakira uburyo ki wabikora. mu by'ukuri reka mbe nisabira ko nanjye byibuze bazampa kino cyuma nanjye nkazakikorera iwanjye mu rugo, nkajya natangira umwuga w'ubworozi by'umwihariko. ntago nzayamora mbasura mbaganiriza, nanjye natangira kwiga turigisha. yego cyangwa ukazana amafaranga tukakugurisha, byose turabikora, icyo ushaka nicyo tugukorera. reka rero noneho dufate akaruhuko gatoya, noneho nze ndeba ni gute bafata urukezo, nanjye ubwanjye dufate ndebe niba nabishobora, niba ntabishobora ndayamanika. ubwo hagati aho ngaho turacyari kumwe n'uno mugabo, arimo gukomeza kugenda atwereka etape par etape aho uburyo ki bakora zino mashini zituraga. by'umwihariko mu kanya turaza kwinjira, nitumara gukavaringa iki kimashini turiho aka kanya, turaza kureba ese ni gute noneho besitara umuriro wayo. ariko nitugira amahirwe turaza ntabwo umuriro wagukubita. oya, ntabwo mba nabyinsaye neza ku buryo nta muriro wafata. iyi rero ni sensa ibigomba kuba irimo hano, niyo idufasha kumenya ibipimo uko bihagaze. noneho akangaka niko imashini igira udupimo tubiri. icya mbere dore ngiki, ubu ni ubuhehere. ubu dufite ubuhehere bwa 88%, tukagira ubushyuhe bwa 21 n'ibice 4. noneho tukagira akangaka nako kagaragaza ubushyuhe, ariko kakajya n'indi fonction yindi yo gufasha amatereyi kwikaraga. ubu iyo ncanye hano amatereyi arikaraga. aka rero ubu ni gutya imashini zigenda zihindura amagi. urabona ko birakora angle ya 45, bikongera bigakora angle ya 45, bigatuma ya magi yacu akora muvuma, kuko iyo adakora muvuma umushwi uragenda ugahagama ku gishishwa cy'igi, bigatuma rero udashobora gupfa kuvuka cyangwa ukavukana ubumuga. umuntu ashobora kuba nakwibaza ngo iri koranabuhanga, hari ibintu rego ubona ukabona birimo kugenda bigutangaza kumenya ngo utu dufatanya. yewe ndimo ndabona hari uburyo harimo n'akandi kamoteri gasa nkaho kayikaraga. ibi byose umuntu ashobora kwibaza ngo yaje gute, wabimenye gute ko bishobora kubyara ikintu nk'iki ngiki? Jean Paul, ibi ni umusaruro w'amajoro menshi. umuntu yicaye yiga areba abandi uko babikora, YouTube ukareba ahantu hatandukanye ko bikorwa, bikagerwaho. aka rero niko akankita timer. yego nk'uko ubibona hano, aha niho dukorera setting ya kano, twashyiramo iminota dushaka kugira ngo imashini turavuga tuti nkuba hari iminota 5, nuvuga ngo imara iminota 5 yikaraga, ikamara umunota umwe ihagaze. ariko kugira ngo amagi avuke, ubushyuhe bugomba kuba buri hagati ya 37 na 38 ahangaha degrees Celsius. noneho imidite cyangwa ubuhehere bugomba kuba buri hagati minsi 18 ya mbere, bugomba kuba buri hagati ya 55 na 65. noneho mu minsi 3 ya nyuma bikazamuka bikagera mu buhehere bukagera kuri 70, kugira ngo igishishwa cy'igi cyorohe zibashe kuvuka ku buryo bworoshye. noneho rero ikindi dukora, iyo inkoko zigeze ku 18
ntabwo biba bikiri ngombwa gukaraga amagi kuko bitangiye kugera mu gihe cyo gufata position yo kuvukiramo. Ubwo rero akangaka aricyo kamara duhita dufunga hano kuri switch amatereyi agahagarara. Yego. Hanyuma umuntu ashobora kwibaza ngo twabonye biri mu ngano zigiye zitandukanye. Mu by'ukuri machine zishobora kuba nabonye mufite na brand yanyu by'umwihariko ndabona zose zigiye ziriho brand. Izi mashini hari nini hari ntoya zitandukanira hehe ese muri rusange n'ibiciro ndakeka bidahura. Imashini biterwa n'icyo umukiriya ashaka kuko twebwe tugendera ku byo umukiriya ashaka. Nk'iyi mashini mureba iyi ngiyi ijya mu magi 135 dufite n'izindi nini cyane dukora zijya mu magi 2000. Ubwo rero bitewe n'umukiriya icyo asabye tumukorera icyo asabye. Gusa nanone bitewe n'amagi n'ubwishi bw'amagi n'ibikoresho dukoreshaho biratandukanye. Ubu murabona utungutu mukanya murabona ibindi bikoresho bitandukanye. Ubwo rero bitewe n'ubwoko bw'imashini n'ubunini bw'imashini n'amagi ifite tuyihari ibikoresho bitandukanye. Murumva ko rero bigendera kuri demande y'abakiriya. Reka tuve noneho turebe kuri no mashini tugere ku mashini ziri mu kazi muri rusange ese zo zikora gute. Hari abantu bashobora kubibona bakagira ngo wenda ni ibyo turimo kubereka muri kano kanya ntibamenye ko amamashini koko ahari. Mu by'ukuri kugeza ubu ngubu ufite mashine zingahe ziri mu kazi? Mfite mashine hano mu rugo mfite mashine 3 ziri mu kazi. Ndimo ndubaka n'indi mashine y'amagi 2000 nawe yenda nshobora kuza kuyikwereka. Ya reka tuva hanga hano twerekeze kuri izo mashini kugira ngo dukomeze kugenda tureba ese koko ibyakozwe birashoboka ko bishobora no kujya mu kazi nyirizina nkuko bamaze kutwereka aho bikorerwa. Jean Paul rero nkuko ubibona iyi niyo mashini mu by'ukuri natangiriyeho bwa mbere ngitangira gukora imashini. Iyi niyo mashini nahereyeho urabona ko rwose narikoze ngamije kureba ese ibi bintu birashoboka. Umuntu ashobora kubona gufata amagi akayashyira mu mashini akabyara umusaruro. Nahana hereye rero nkuko rero ubibona hano harimo akamoteri gapima ubushyuhe. Akangaka ko akanda ko niko natangiriyeho gapima ubuhehere nuko nyine kaje kugeraho karashya karapfa. Bivuze ngo ni hamwe watwerekeraga kuri ziriya ziri urimo gukora kuri ubu. Yego aha niho nahereye. Noneho imbere nkuko ubibona iyi ni mashini ifite ubushobozi bw'amagi 240. Dore ngitangira natangiye nkoresha iyi ni mashini ya essuie glace. Yego. Ona kuri essuie glace ku modoka. Yego. Habaho ya yindi ya mashini kandi kagenda gahanagura ibirahure. Rero none natekereje ni gute nakora imashini komba ndi mu kazi iri automatique kandi nta bikoresho ifite. Yego. Bituma rero ntekereza se iwafata essuie glace akayikoresha. Iyi rero essuie glace imfasha mu guhindura amagi. Dore ni natangiriyeho ikindi kuko nari narabona ibikoresho mu buryo kugira ngo mu mashini hazamo imidite n'uburyo nakoreshaga ngafata amatara nkashyira mu mazi gutya ubuhere bukaza mu mashini. Yego. Noneho kugira ngo n'ubushyuhe butancika kintu naratekereza gukoresha ibati nafataga ibintu murabizi nibyo bapfunyikamo bya aluminium. Ni bimwe bapfunyikamo ibiryo nkaba ari byo mfata nkabishyiraho hano imashini igakora ikabyara umusaruro. Iyi rero ni mashini ifite ubushobozi bw'amagi 240. Noneho ikintu dukora iyo imashini amagi agize iminsi 18 turafata tukayashyiramo hano aka nako twita ngo ni hatching box. Naho zivukira. Aho naho zivukira. Mu by'ukuri kari akantu turacyari kuri no mashini nge nise ya analogue. Kari akantu gafite ubutara. Akangaka rero icyo gafasha urabona ko harimo umwotsi. Yego. No akangaka niko twita humidifier niko gafasha mu mashini kuzanamo ubuhehere. Noneho kagiyemo karema uyu mwotsi urazamuka mu magi kuko urumva inkoko amagi haba harimo ubushyuhe mu mashini bwa 37 n'ibice 5. Bituma rero amazi ari mu magi agenda ashiramo. Bisaba rero ko twongera ubuhehere kugira ngo ya magi abashe kubyara imishwi. Haryo ubundi buriya imishwi ituragirwa igihe kingana iki? Iminsi 21. Iminsi ubu ayangaya tugezemo ahangaha ari ku minsi ngahe? Aya magi ari hafi kuvuka dore ntango ku itariki mwarabyanditse nta etiquette 3 z'ukwa mbere nibwo twayashyizemo
aya ngaya tuzahagarika kuyakaraga ku itariki 21 z'ukwa mbere. Noneho yenda Jean Paul ukundi tujya tubikora iyo dushaka kureba igi niba ribanguriye dukora icyo twita candling. Candling no kumurika urabibona neza igi uhita ubona ko atari rihuri. Iyo harimo umushwi uhita ubona dore nguyu hano urabona ko ryijimye. Yego. Ibi rero tugenda tuyamurika tukagenda turebamo abanguriye n'atabanguriye bakabyita candling. Candling. Yego. Iyo ari rihuri duta tubibona. Ibyo mushobora kuyatandukanya hakiri kare. Ku munsi wa 8 tuba tubasha kuburobanuramwo amahuri tukayashyirwa tukayavanamo noneho abanguriye tukaryo turekera mu mashini nkuko ubibona gutya. Noneho nshobora guhita nibaza ese aya magi mukoresha mufite n'inkoko ziyatera cyangwa namwe muragura? Dufite inkoko zacu zitera amagi. Tugira hano tugira iza brown tukagira na croilo. Ariko no nyine bitewe na commande iyo tubonye commande nini tuba dufite aborozi dukorana nabo bafite inkoko tuba twasuye tukareba ko tukabakurikirana tukareba niyo bakurikiza kalendere y'ikingira tukareba ubwoko bw'inkoko bafite nabo tukabagurira amagi bitewe na demande hari tukagura amagi tukongeraho. Yes, murabona ko rero twari turi mu ituragiro twamaze twaturutse aho izi mashini zikorerwa tugenda tureba etape par etape. Muri kano kanya ikiganiro Zahabu ya twese tugishoreje mu ituragiro. Reka nkubwire ngo birashoboka ko ushobora kuba wifuza kuba watangira urugendo rwo korora inkoko. Ushobora kugura imishwi nkuko babivuze, ushobora kugura mashine nawe ukabasha kuba wagenda wituragira inkoko zawe mu buryo bugiye butandukanye. Reka nkubwire ngo rero niwo mwanya wawe kugira ngo ubashe kuba wakurikira ibiganiro Zahabu ya twese igenda ikugezaho. Ino ni BTN TV, by'umwihariko tuzatugenda dusura abantu nk'aba ngaba bagenda batugeza ku bintu byinshi bigiye bitandukanye. Nubwo batatubwiye ibyo bakuyemo nyirizina, ariko ndabizi ko muraza gukomeza namwe mukumva. Ushobora kubaruka menya ngo nimba nashe 2020 transport yabitwaye ese umuriro nzakoresha. Ibyo byose ukabasha kumenya igishoro wakoresha kugira ngo uzbashe nawe kuba wakwizamura koko nawe ubashe kuba wagenda witeza imbere. Yes, ikiganiro cyacu rero ni ikiganiro Zahabu ya twese tubabwira ko muri rusange kuri no musi twagikoreye ni mu karere ka Kamonyi, turi mu ntara y'Amajyepfo, turimo kuganira na Uwitije Cyprien, ariko by'umwihariko mwabonye byinshi bigiye bitandukanye aho akora moteri cyangwa se aho akora imashini zituraga inkoko. Twavuye ko aho akorera izo moteri cyangwa se izo mashini zituraga inkoko, turagenda tugera ku buturagiro atwereka umushwi w'umunsi umwe cyangwa se umushwi umaze ukwezi k'umwana, atwereka etape par etape. Muri kano kanya nkuko mubibona turi ku bizu by'inkoko, za nkoko ziba zabaye nini, yewe atweretse n'ibigagari agenda yorora. Ariko nkuko mubibona hirya yacu niho arimo kubaka inyubako noneho agiye kwaguriramo ubu bworozi bw'inkoko muri rusange. Ariko noneho si nubwo bworozi gusa, akora n'ubworozi bw'amafi nkuko muzabona mu biganiro byacu by'ubutaha. Cyprien, reka tukwifuriza kugira ibihe byiza. Murakoze cyane. Ese muri kano kanya dusoza hari ubujyanama wenda waha abanyarwanda muri rusange bakitinya batumva ko bashobora gukura amaboko mu mifuka bagakora? Inama ya mbere nabaha no gukurikirana inzozi zabo. Ikintu cyose ukunda, ikintu cyose wumva utekereza, ukwikurikiriza igitekerezo ukagikurikirana mpaka ukibyaje umusaruro, kuko abantu bagira ibitekerezo bakitinya ntibitinyuke. Ibyo utekereza byose bibyaze ubushobozi, ubibyaze ubushobozi. Hari ukwiga amakuru, gusashaka amakuru atandukanye yagufasha gukurikirana inzozi zawe. Umuntu wese ntakwiye gupfana inzozi, ahubwo inzozi zawe zishyira habona zihinduke umucyo umurikira abandi. Murakoze cyane. Reka rero tubifuriza gukomeza kugira ishya n'ihirwe, tubabwira ko Cyprien nimero muri bubone kuri televiziyo zanyu, murimo kugenda mubona muri scroll zanyu, nizo nimero ushobora kumuhamagaraho nawe akaba yabasha kukwigisha byinshi bigiye bitandukanye. Reka tumushimire cyane ko yitabira ikiganiro cyacu. Murakoze cyane. Reka nshimire nawe mwese mwari mudukurikiye, nshimira abadufashije ku buhanga bw'ibyuma, babwira ko ibiganiro bya BTN TV bikomeza, kandi babwira ngo Imana ikomeze kubarinda. Bye bye, ciao ciao.